Yese ni uyu munsi mu myidagaduro. Mu myidagaduro na bindi birimo kuvugwa nuko hakomeje kubaho imaka ndetse n'icyo bita imyivumbagatanyo hagati y'aba DJ n'abahanzi binaha mu Rwanda. Ibi bimaze iminsi bitangijwe n'umugabo tuzi ndetse akaba n'umunyamakuru n'umuhanzi witwa Ankosten. Ibyo ngibyo akenshi abenshi babyumvishe babifata nk'aho ari ukwitotomba. Iyo atari ukugira ngo wenda batwike muri industry runaka iba itavugwa cyangwa iba idafite hit. Uyu rero Ankosten yatangiye ashinza aba DJ agenda avuga ko badacuranga indirimbo zo mu Rwanda ku rwego rwo hejuru cyangwa se badakunda kuzipromotinga cyane mu bitaramo baba barimo mu tubari ndetse n'ahantu henshi agenda aba DJ bitandukanye. Anavuga ko bacuranga indirimbo zo hanze cyane, anavuga ko wagira ngo n'abambasaderi bacuranga indirimbo zo hanze cyane kurusha izina iwacu mu Rwanda. Akomeza avuga ko bafite impano ndetse n'ubushobozi wo kuba bateza umuziki w'inaha iwacu mu Rwanda imbere kandi bakawucuranga ahantu hose. Aba DJ nabo bavuga ko bacuranga iby'abantu bakunda kandi bakora iby'abantu baba bakeneye kuko bashinzwe gushimisha abantu mu ndirimbo zitandukanye. Bakomeza bavuga ko indirimbo zo mu Rwanda ubwazo kuzicuranga mu kabari biba bigoye, abantu batakunze kuzikunda cyane, ariko banasobanura ko no kuzicuranga handi atari nko mu bitaramo cyangwa ku maradiyo biba bigoye iyi ndirimbo itabanje gukundwa bimenyekane cyane. Bakomeje rero baraganira bakajya bagenda basubizanya bavuga ko impamvu ari uko indirimbo zo hanze ziza ziri kuri level yo hejuru zigakundwa cyane kurusha izo mu Rwanda, akaba ari nayo mpamvu abari ahantu hose hatandukanye mu birori bakunda kwibanda ku ndirimbo zakunzwe cyane. Kandi natwe tubibonye koko indirimbo zo mu Rwanda zakunzwe cyane ziracurangwa, ariko izitazwi zitarakunzwe babigoye kugira ngo zicurange, usanga abantu aho bari batishima cyangwa batagira ibyishimo nk'uko washyiramo indirimbo zizwi ku rwego rwo hejuru. Sanone twavuga ko ibi bigomba guhera ku mateleviziyo, amaradiyo, ahantu henshi hatandukanye bagenda bapromotinga indirimbo z'abanyarwanda zikamenyekana cyane, maze bikarushaho gutera ko aba DJ bajya bazisabwa n'abantu benshi batandukanye ndetse banayicuranga bakumva ko izwi abantu benshi bayizi. N'urugamba rero ruri ku mbaga nkoranyambaga, reka tuze kureba ikiri buze kuva mw'ibyo ngibyo. Reka tujye ku itorero inayoberana rizwi nko guteza imbere umuco ndetse no mu mbyino gakondo, cyane cyane mu mbyino zibanda ku mbyino nyarwanda. Aba bakaba bamaze guteguza abakunzi babo igitaramo gikomeye cyane bitezweho ko kizaba kirimo imbyino gakondo, kandi abakunzi babo bakunda imbyino gakondo bakaba babararikiye ko bafite igitaramo kandi kizaba ari cyiza cyane ku rwego rwo hejuru. Ni igitaramo rero twavuga ko kigiye kuza vuba cyane, twabonye bagenda barepeta bitandukanye, ubona fishi iriho abana bato cyane bagenda babyina imbyino gakondo, twizere ko bizaba ari byiza cyane n'icyo gitaramo cyabo cya gakondo. Ni igitaramo rero kizaba ku munsi w'ejo ku itariki 25, kizabera hari akakira ahitwa Respace, akaba ari igitaramo kizaba kitezweho kuba kirimo imbyino gakondo. Akaba ari inayoberana Karacha Troop. Uyu yitwa Mugabe Kazi, akaba yamaze kubona itike yo guhagararira u Rwanda muri Miss African Caraba. Rero uyu Mugabe Kazi Ngoga Anis akaba yatsinze Munyana Semusha, bari bamaze igihe bahatanira inotiki yo kugira ngo bazahagarare u Rwanda. Akaba yamaze kwemezwa ko ari we watsindiye kuba azahagararira u Rwanda muri ano marushanwa y'ubwiza muri Afrika, Miss Africa Karabari. Akaba ari we mukobwa umwe uzabahagararira u Rwanda nk'uko byari byitezwe, akaba yamaze kuboneka agatsinda akagera urwo rwego rw'uko azitabira ariya marushanwa. Uyu witwa Kanya West turamuzi cyane, akunda kuvuga ibintu byinshi bitandukanye, ubu akaba arimo arashinzwa kuregana bidafite impamvu nyuma y'uko agiye muri Adidas agashinza umugore we ibintu bidafatika.
aho yagiye abereka amafoto ahuye n'urukoza soni amwe ya kera yagiye anatuma amenyekana cyane, bamutera utwatsi bamubwira ko ayo mafoto ari aya kera atakagombye kuyashingiraho. Ubu akaba bamuteye utwatsi bamubwira ati ibyo naho bihuriye, ibyo rabitwereka koko ngo bigende gute ari ibya kera. Tanya West rero kubu akaba yongeye kuvugwa cyane kubera ibyo ngibyo, akaba yongeye no kwemeza ko aziyamamariza kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akavuga ko azahatana no witwa Donald Trump, nawe watangaje ko azongera kwiyamamaza. Akaba yanatangaje ko yiteguye ko azatsinda amatora akaba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka tubyitege rero tumubwira amahirwe masa. Uyu nguyu turamuzi cyane ni umugabo ukomeye cyane wakinnye muri filime ya Titanic, akaba yitwa Dribonaribo Dricatorio. Ariko umuyobozi w'iriya filime ya Titanic yitwa James Tartrin yatangaje ko yaragiye kumusiga byarangiye, abona adashoboye, abona atazabishoboye. Gusa yaje kumureba abona yazanye n'abandi, aravuga ati reka muhe amahirwe ndebe ko hari icyo yagera. Gusa byaje kurangira avuyemo umukinnyi ukomeye cyane wa filime, cyane cyane mu iyi filime ikunzwe cyane kandi izwi na benshi yitwa Titanic, nyuma yo guhabwa amahirwe bitakekwaga ko yazamuka ku rwego rwo hejuru. Ku mugoroba rero mu gihugu cya Uganda cya gitaramo tuzi gihora kiba cya Comedy Story cyaraye kibaye, hari harimo abahanzi babiri batandukanye, hari harimo uwitwa It Dasmir ndetse n'uwitwa Fix for Makeup wiyita King Kong. Hari hariyo n'abakomediye batandukanye. Waturutse hanze ni Eric Mondo muri Kenya, baraye bakoze umuriro cyane, byari ibintu byiza cyane kandi bimeze neza. Seka Fest rero mu Rwanda 2022 yamaze gutangazwa uko ku munsi wa mbere wayo izagenda. Atom akazaba hadi ararikira abantu ko azakora ibitaramo bitandukanye kandi agaseta abantu, nyuma yuko yaramaze igihe ataramira abantu hanze y'u Rwanda. Uyu yitwa Gasumuntu cyangwa Atome, akaba azataramira abantu hariya muri Kigali Convention Center. Kaba ari igitaramo kizaba hariya ku munsi wa gatandatu, n'ejo bundi kuri wa gatandatu tujye kujyamo, bikazaba ari umuriro hariya muri Convention Center. Gusa Gasumuntu tuzi nka Atome akomeza asetsa abantu, avuga ko yakoze role y'abantu 19 kandi ari umwe agenda ahinduranya kandi anafite audience y'abantu batandukanye mu bitaramo yagiye akora bitandukanye, avuga ko nubwo baba batamubona ariko abarimo aragenda akora bitandukanye. Gusa nanone abantu bibaza byinshi kuko kuwo munsi hazaba hari umuhanzi witwa Joe Boy wavuye muri Nigeria uri na Kigali, ariko yatangaje ko bitamuteye ubwoba kuko naho bihuriye n'umuziki, avuga ko n'ubundi bwitabire uzakomeza kuba ku rwego rwo hejuru. Anavuga ko audience ye n'uyuriya Joy Boy bidahuye, ko bariya baba ari abanyamuziki, we bitandukanye n'ibyo akora, ko azaba ari umuriro kandi ku bwitabire buzaba ku rwego rwo hejuru. Reka ngushimire wewe wumvise inkuru zacu kugera utizumva. Nge nitwa Mikiti Jacques Ensache, papa buzima. Naho ubutaha Imana ikomeze kundindire wowe uyemeje.